tukurate nshongore, tukuvuga imyato nyamamare rwema, imihigo wuje yaminutse imyaka, umuryango niwo mizero. Umuryango niwo mizero, niwo soko ndemyabuzima, faresi ikaba ishingiro n'ipfundo ndemyamiryango. Shalom. Urugo rwiza ni ijuru rito. Mu rugo rwiza buri wese aharanira kwita ku muryango we, kwita ku nshingano zawe, kwita ku bana bawe, kwita ku mugabo cyangwa ku mugore wawe, akaba aricyo kiza imbere y'ibindi byose. Muri iki rero dufite abantu, umugabo cyangwa se umugore wita ku bandi, ukita ku bana bavuka ahandi, ukaba warihira ishuri bene wanyu, abo ubereye nyogosenge cyangwa nyokorume, ukita ku bo ubyaye mu buryo ubu n'ubu, ariko ab'iwawe mu rugo barira, umugabo cyangwa umugore wawe arira, ariko mu bandi ukigira umuntu mwiza, ugasengera, ugataha wamaze umutungo w'urugo kubera ko wigize umuntu mwiza hanze. Wite ku rugo rwawe kandi igihe cyose urwiteho unezerewe, kuko hari n'abarwitaho ariko bagononwa, ukagira ngo ni urugo rw'abandi barimo kwitaho. Ngaho rero umugabo, huguka wumve ko umugore wawe n'abana bawe aribo bantu ba mbere Imana izakubaza. Nawe mugore umenye ngo urugo rwawe nirwo Imana izakubaza mbere y'ibindi byose. Nyagasani akube hafi, akwigisha inzira ze, kandi umugisha we uguhoreho urakabaho.